Ibyi hariye kuri Christian Maranga Musumari washatse guhirika ubutegetsi bwa Tshisekedi muri Repubulika iharanira a demokrasi ya Kongo. Christian Maranga Musumari wayoboye igitero cyagerageje guhirika ubutegetsi bwa Perezida Felix Tshisekedi umunyekongo wavutse tariki ya kabiri Gashyantare umwaka w'1983 ukomeje kugarukwaho hirya no hino mu binyamakuru kubera uyu mugambi we yavukiye ikinshasa mu murwa mukuru wa Kongo yari ikitwa Zaire iyobowe na Mobutu Sese Seko wa Zabanga uramuzi yaje kwimukira muri Amerika agaruka muri Kongo mwaka 2006 ari nabwo yinjiraga mu gisirikare bivugwa ko mu gisirikare cya Kongo yavuyemo afite ipeta rya kapiteni ashaka kwiyamamariza umwanya w'ubudepite mu mwaka 2011 ariko afungwa atarabigeraho aciye mu ishyaka rya Parti Congolaise Uni yari yarashinze amaze gufungurwa mu mwaka 2012 yahise asubira muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ubu yabaga yabanagamo n'umuryango we gusa ajya aka yajyaga agira kango nonwa ku buryo yabujijwe kwiyamamaza tariki ya 17 Gicurasi 2017 Maranga yashinze guverinoma yo mu bihugu y'ubuhungiro ayita Nouvelle ayishinga i Bruxelles nabwo yaherukaga kugaragara muri politike kuko yari asigaye ari mu bucuruzi bw'amabuye y'agaciro afatanyije n'abanyamerika muri Mozambique bivugwa ko igitero cyagabwe cyari kirimo umwana we nubwo bitatangajwe Maranga ashobora kuba yishwe n'igisirikare mu gitondo cyo kuri iki cyumweru igisirikare cya Kongo cya FARDC cyatangaje ko abashatse guhirika ubutegetsi barimo abanyamahanga n'abanyekongo gusa nibatangazwa amazina yabo ngo uyu mugabo yishwe se barabeshye no kuvuga ngo jyewe inkuru ukuntu nayibonye natekereje ndavuga nti uyu mugabo yacunze abantu aho tujya gusenga atera ibiro by'umukuru w'igihugu ajya gukora kudeta no kuvuga ngo icyambere gukora kudeta si ikibazo noneho muri Kongo nta kibazo njye mbibonamo ahubwo ni buryo ki umuntu aturutse ikantarange ntiyabaga mu gihugu araje ngo aje gukora kudeta ikindi kwinjira mu biro by'umukuru w'igihugu akajya no gufata amafoto ni ikibazo gikomeye ngo yakubise urusa ngo bakubise urusasu ngo bari abantu 50 ngo bagera muri 50 ngo nabandi banye babazungu noneho nkibaza abarinzi bahari barinda presidence ya ngo bakubise urusasu ngo bariruka ahubwo nkibaza abandi bari bagiye gusenga nkagaruka nanone nkavuga ni nimba aba barinzi guhera kuri gate guhera ku makamera ntago babonaga abantu ikindi kuri gate nabo ku nkengero za presidence yabo ntabo imbere ntabo kugeza ubwo abantu bagezemo imbere noneho bakamanura idarapo ryabo bakamanika irya bari bazanye mu byukuri genumiwe numiwe nabuze ikindi kintu ndenzaho ndumirwa ndavuga ni kandi uyu muntu yaba yari inshuti n'umusaza bafitanye ubumwe hari no kumwohereza abadasu uwuhe musaza Paul Kagame bakamutabara se yego
none se nidutanga umutekano mu bindi bihugu ubwo Kongo niyo tutari kujyana yo umutekano ra nubyo baba bafitanye partnership ya Dadi ariko ubu baraje bavuga yuko se n'urwanda rwo rwatumye bari abanura ariko nanone umugabo urafata umwana w'imyaka 22 ukamuzana muri politique kweri 22 umwana we ari babari hazi ariko biravuga ko bamwisha nabonye Kongo ariko rero Kongo namwe gucunga umutekano mbiri hafi ya ntabyo nimba abantu binjiye muri presidence babeshya ibintu byinshi umuvugizi w'igisirikare umuvugizi wa Kongo yavuze mayaya se ari n'uwitwa Vitali bateye niwene niye nari nangiye gukurikiza umure ntabyatanje ndavuga se president yari ahari ku cyumweru avuga se yari yagiye gufata agaselfie mu Bubiligi n'umuganga we ndavuga wagwana ariko ikize ni ukuvuga ngo rero abacunze umutegewe reka mbabwize ukuri nta kuntu ushobora kunyumvisha ukuntu abantu baza bakazenguruka baje mu modoka kubabona hari ukuntu kamera bazitera n'urugero umuntu ugutunguye abagutunguye yagutunguye ateze kamera mwari mwazikuyeho ku cyumweru mwumva yuko mutazirekeraho ikindi abashinzwe umutekano wa presidence yo muri Kongo bamwe bari bagiye gusenga cyangwa ni nka ryaje amabajya avuga ngo yaryama twashira niyarya kuki batahamagaye wa mudepite byibura ngo abatize kamwe cyangwa bashyire imisasu ndakurahiye hano hano njyewe no kuba binjiye ni ikibazo gikomeye cyane mbona ku mutekano wa Kongo abantu nimba batarinda presidence umukuru w'igihugu bazamurinda gute mu by'ukuri ku buryo abantu binjira baza urareba urugero nka presidence yacu iri hano kukacyura hano hateganye na Arabie ibyo byose kamera umuntu aturuka kuri rompu undi agaturuka hahandi ku masangano y'umuhanda hano kuri Minagri bamubonye kandi noneho ku nkengero z'umuhanda haba hari abasirikare ku gate hari abasirikare hagati kunuze kubera iki muri Kongo rero nanone ikigaragara uyu mu perezida niyo aba ari mu biro hari kuba hahe ni gute ariko abantu binjira bagahita banakuraho idarapo bakamanika iryabo muhari muraho ngo bahise baguruka ngo bakubise ngo isasu rimwe ngo bariruka none se ubundi bo bari bashinzwe icyo baguma hamwe bagahangana n'ubundi reka nigumire muri Kongo amasasu menshi yumvikanye i Kinshasa mu rukerera rwo ku cyumweru kuri iki cyumweru tariki ya 19 Gicurasi ahagana saa 10 n'igice z'ijoro amasasu menshi yumvikaniye i Kinshasa by'umwihariko ku rugo rw'umunyapolitike Vitali Kamel usanzwe ari minisitiri w'ubukungu muri Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo. Ikinyamakuru la Politico cyatangaje ko urugo rwa Kamel rwatawe n'abantu bambaye imyenda ya gisirikare cya Kongo kubera ko Kamel atuye mu gace kabarizwamo izindi nzego nkuru z'igihugu. Amasasu akimara kuvuga inzego z'umutekano zahise zihagera zirasana n'abateye kugeza saa 12 z'igitondo. Ibinyamakuru by'i Kinshasa byatangaje ko imodoka za gisirikare zagaragaye hafi ya hoteli Pluma zafunze imihanda igera ku biro bya perezida. Amasasu kandi yumvikanye mu bindi bice bya Kinshasa ku buryo ambasade y'Ubuyapani muri uwo mujyi yatanze inabaza ku baturage b'Ubuyapani bahaba kuguma mu ngo zabo. Abapolisi babiri nibo bivugwa ko baguye muri iyo mirwano mu gihe umwe mu bateye nawe yishwe ariko umubiri we ukajyanwa na bagenzi be. Ntabwo bakoze ibyo
nabwo abakoze ibyo baramenyekana, icyakora hatangajwe ko Vitali we watewe ameze neza. Umwe mu batewe ngo yahasize ubuzima. Kiwe ndi kwibaza ko ari uriya mugabo wari wambaye akagofero k'umutuku. Nukuvuga ngo turashaka kubanza no kumenya iriya kudeta ishobora no kubita kuba bigaragara ko yabaye ariko nanone ntago yari yanyayo. Avuga ntago ari plaka nanone igihari cyo kudeta yabaye ndetse ko itagezweho 50% ni ukuvuga ati ndaje indi 50% n'abandi nabo bati turiteguye nubwo turi kwiruka muri Congo nubwo murasa tugahunga. Justin kuko iyi kudeta ita abantu bataburiye abandi urumva ngo bagume mu mazu ntibaze mu mihanda cyangwa ngo bajye mu nkengero zayo cyangwa mu mayira abiri nta mati ya gazi yatewe ntaki ikudeta nayo bayigenzura ariko rusubiye aho ruzanyura mbigusubiriremo nk'ubu mbwira nk'uyu muyobozi witwa ngo Justin Bitakwira wabaye ministri ushinzwe iterambere ry'icyaro muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo imbere ya Perezida Felix Tshisekedi yavuze ko aho kugira ngo Christophe Mboso agaruke ku ubuyobozi bw'umutwe w'abadepite byarutwa nuko icyorezo cya COVID-19 cyagaruka muri Congo. Are byo ntibyakunda ko COVID igaruka ari uko bivuze ubwo umuntu wanditse rwose ari uko abivuze rero hari ukuntu bajya bavuga ngo iby'isi ni amabanga iki kintu gishobora kuba muri kimwe cyo kubikama abantu ubwoba bo muri Congo kuko niwicara ukareba ngo bagifashe abahandi ngo byagenze gutya basubirayo gutyo gusa none se ko bari baje kuyikora bahagaritswe nande nyuma ninde wabahagaritse kwa basirikare bari birutse barinda presidansi yo muri Congo birutse barigendera gusa muri Congo hari ikibazo gikomeye cyane. Oya ntago ari ikibazo kimwe ni ibibazo n'akabazo hari ihuriro ry'ibibazo byinshi cyane ariko kugira ngo bikemuke bizasaba umugabo nasaba ariho n'abagore oya bariyo ariko bizasaba umugabo gusa ikiza ni uko mu byo bavuga ubu wabona mu kanya basohoye itangazo ngo u Rwanda rwabigizemo uruhare ku buryo bazi uriya mugabo avuye muri Amerika asaje nk'iyagatera bakavuga ariko ririya darapo yamanitse yari yararijyanye muri Amerika abanyarwanda abakongomani muratangaje abakoresha social media bo muri Congo hari uwo nabonye aravuga ngo Perezida Tshisekedi akwiriye guhindura abasirikare bamurinda n'abarinda ibiro byiwe ati kuko ntago byumvika kandi koko nanjye ubwanjye ntago mbyumva iyi kudeta aba bantu ntago baje bagaragaza igikorwa bagiyemo ko baje muri manifestation ku buryo ubuyobozi kweri ubuyobozi butanabibona bwibanze byibura bwahari cyangwa bari babahunitse kuko ntabwo ushobora kumbwira ukuntu kwinjira kuri perezidansi ari ikintu cyakorohera
sa buri ibibazo byabo bizashira birangira ari jyari gihe kizaza tu akumbwira ngo president ariko Kongo ikeneye undi muntu muzutese Kongo ikeneye umuntu umva ibibazo by'abaturage bose nta numwe avanga oya nundi guhindura imyumvire nicyo kintu kibanze buriya nawe abyumva neza aho kugira ngo bahindure yanakomeza akayobora ariko akavuga ati twebwe kuko Kongo nibivuga yuko itazigira igirana imishyikirano na M23 kandi ibyo baharanira ibyo barwanira babibona babyumva babizi nabo bazi cyo bari guharanira ikibazo gikomeye bivuze iki iyo M23 na Fazenda na RDC nimbari nibiki nimbari nana yanjye ubundi nekati izo zose iyo mitwiriyo baje gufata igihugu bari ariko M23 nago yiri gushaka uburenganzira bwayo nago bikwiye kurwanirira Tshisekedi kubera iki baramurwanira se mu wewe buryo Ngabara Tshisekedi bamufata nka hadu. None se nimba nyina ari Tshisekedi ku bintu byose bikora bari imihanda. Cyangwa hazaba impugukeze baganyiriza. We. Kuko Kongo man. Natoya kenge nyibona. Natuya kenge mbona ibibazo kugeza n'ubu amaze imyaka myinshi itari myinshi cyane ubwo rero ngayo ngukaho ayo niyo makuru twari dufite yanditswe muri iyi mihanda hari indi nkuru nubwo ntayisomye y'umugabo muri Nyamirambo wagiye agiye gusambanya umwana w'umukobwa yamujyanye muri lodge bamwaka ibyangombwa bamuha icyumba arinjira agezemo wari ubahaye icyo cyumba bimwanga munda asubira inyuma arabwiye atari ko mu mibyangombwa ibyangombwa arabyaka wari ujyanye uwo mwana kumusambanya arabibona ariko ibyo umwana arabibura aravuga ati rero ubwo atari ibyo nimba uyu mwana nta byangombwa afite reka mpamagara inzego zibishinzwe bari batangiye nyine kwiyambura no gukora iki ubwo bambuye igikorwa cyabaye cyangwa bari bari kwambura babafashe bambuye bagiye nyine kwikugira ikintu bigira ndashaka kumenya buriya abantu iyo bagiye muri kiriya gikorwa ntabwo bamburira rimwe nde wari wambuye ubusambere uvuga ko kana k'imyaka 17 rero bagiye gusambana 17 bikekwa ko umugabo yari afite imyaka ingahe 44 reka tubanza tumenye intuze y'icyaha miterere y'iki cyaha cy'uyu muntu nubwo akigenzwa ntabwo yagikoze ntibamufashe ntabwo yafashwe wapi yakuyemo akarenge ariruka n'uwo bari bagiye gusambana nabo ariruka bose bariruka oya ariko inzego y'ubuzima ikurikire nubwo batamufashe nta nibyo yakoze oya ibyo ntabwo wa ariko bakurikirane barebe ko ari ubwa mbere bari bagiye kubikora aha hari imiterere y'icyaha niba bari mu mategeko nibaramuka banamufashe ki uyu mugabo namufata ahubwo nkanamufungana nabi cyane uyu mwana w'umukobwa nawe w'imyaka 17 none ubwo nimba yicuruza nta mwana w'imyaka 17 wicuruza yari ku muhanda afatwa nk'inzererezi ariko reka nkubaze kandi ntabwo ushobora gusambanya ariko reka nkubaze yigeze iyo ari ku muhanda aba ari inzererezi yakuze umuntu yakuze nibwabari noneho babanze barebe nubwo uyu mwana yagiye iyi nkuru uyu mwana n'inararibonye muri ibi bintu nubwo ari umwana kuki atagumye hamwe ngo atange amakuru uyu mwana afite uburambe mu buraya ikindi aha hantu babafashe kugira ngo bazane ibyangombwa bakoze igikorwa cyiza cyane uyu mugabo bagomba kumufata akabazwa mu mpamvu zikomeye nimba ari ubwa mbere yaba yaragiye gusambanya uwo mwana kandi nawe bamubaze nimba kuva yamenyana n'uwo mugabo ari ubwa mbere bari bagiye kuryamana nibasanga ari ubwa mbere
nje wariko no kuba yari yinjiranye umwana muri lodge n'imbari lodge utaruzuza imyaka y'ubukure nacyo ni ikintu gikomeye cyane iyo mpamvu ibi bintu duhora tubishishikariza abantu tuti nyabuna nyaboneka amahoteli mujye mubanza mureba abo bantu nimba bujuje imyaka uyu mugabo nawe yagombaga jewe nanakwaka n'igipande cyo kuri Centre de Santé wivurijeho cyangwa ikigo nderabuzima bagukingiriye urukingo rwa mbere we uwitwa Piki hari yaratwandikiye ngo irusorora umuntu yishe undi ngo kuko yamwimye iki se oya ko wasanga ari umugabo aha naho naduhamagara aduhino uyu muvandimwe rwose tubwiriye inkuru yuzuye duhe inkuru kuko kuvuga ngo yamwimye yamwimye iki ntabwo iyi nkuru yuzuye cyangwa tuzanira inkuru zuzuye iyi turanguze naba rero uyu mugabo ahubwo leta ni inzego zibishinzwe nizikomeze iperereza zimuzane kuba yirutse ntabwo yagiye mu mwobo w'inyaga bamuzane akora iki bamufunga se kandi nta cyaha yakoze barebe ko mu bihe byashize ntacyo yakoze atigeze amusambanya kuko kuba yarakoye icyaha cyo yaracyegereye icyaha cyo yagikoze no kwinjirana mu mwa muri lodge n'umwana utari uwawe w'imyaka 17 mutangiye kwiyambura ubwo ni ukuvuga ngo si ubwa mbere mwiyahuye ndi umushinjacyaha nagushinjane si ubwa mbere nako wiyambuye niyiyambuye kenshi ku mpamvu zikomeye ubwo yariyambuye ubu n'ubushize yariyambuye ahubwo tugomba kubara inshuro yiyambuye ni zingahe hari inkuru nari ndi kureba ndetse nanareba nuko nari nibereye i Congo noneho mbona wa munyamakuru wepfyo na bosi we rurageretse ati uzanyibagirwe nk'uko wibagiwe ibere rya nyoko oya umuntu atukundi ari umunyamakuru oya bosi we yatuze umunyamakuru nawe ni umunyamakuru rero abakire mujye muva muri ibi bintu ejo utazatonganira n'umukozi wawe kuri mikoro ntabwo biba byoroshye ngo baratukanye ivumbi riratumuka mperuka kubibona aho uzabibona ni bariya bitwa ba kenisi yewe baratukanye navuga ni narinzi yuko ari jyewe utagira disipurine muri iyi mihanda gusa navuga ni mujye mundeka hari n'abandi si urw'umwe twirasa Nyanza mbere y'Inyanza rero mfite inkuru ariko nimba nayiba urareba y'ubutabera inkuru y'ubutabera babandi ba Mutembe Tom bamwe ba ruswa yavuye i Rwamagana ikazi Kanombe iracyahari yago kunubu rubanza rwabo rwabaye nk'agaterera nzamba ka nyina wa nzamba ati nuhura na nzamba uzamungirire ngo nzamba turatahe na nzamba urakoze cyane nuko abantu bakibaza iyi ruswa yari igamije iki yohe yatanzwe nande tangabuhamya ati nyabona aba bantu baranzengereje ba nyakaruswa none se amafaranga yagombaga guhabwa nde muri abo ngabo ati hari uwanditse umushinga ati mu rwego rwa ruswa ati rero njyewe sishinzwe amafaranga kwandika umushinga narawumufashije nk'uko nzi dizayini nk'uko nafashe undi muturage wese ati rero nta mafaranga nigeze mwaka ati ikindi izi miliyoni zagombaga gutangwa nande niwe wagombaga kuyatanga cyangwa ni akarere kagombaga kuyatanga bararebana umushinjacyaha ngo akajya ngo yikiriza umucamanza aramubwira ngo kura izo drama hano turi mu rukiko kuko aho kumubaza ngo ubundi ngo umushinjacyaha yagira ngo aha ngo yatwawe
abantu so rero urubanza rurasomwa muri kino cy'umweru rika dutegereze turebe ubutabera twumva ikizavamo kuko umwe nu yari mu karere undi yashinzwe isange one stop center mu karere ukibaza none nahuriye niyo mishingo kahabura undi nawe ntahuriye nabyo ari muri body yo hejuru hari abandi babishinzwe we hubwo barabimushyikiriza yego aho rero turaza ariko gusa itangwa ry'amasoko haba mu ma ministère atandukanye cyangwa no mu bigo bitandukanye kibi kibazo gikomeye cyane ngo nta bunyangamugayo buzamo oya na masoko menshi ya leta niyo mpamvu tubona ibibazo bimwe na bimwe ngo abatemye ibiti ngo by'ibihumbi magana atanu mirongo cyenda ngo bakoze iki n'iki nuko nyine ariko reka turebe uwo muntu Imana imuhe ubutabera kandi ndabizi igihugu cyacu kirimo ubutabera ni babiri twirukanka Nyanza Nyanza rero narebye uriya mugabo mbona ateye ubwoba uretse no gutera ubwoba nubundi aho yabaga ni nkaho yari ari muri gereza uretse ko itari official yari iye wenyine yari ifunze hari icyo bita kwifunga ariko nubundi nakundi ariko rero nanone kuri iyi myaka no kugeza no mu ijana tuzaba tugifite abantu bakidegembya kandi bagize uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 cyane Nyanza ukekwaho gukora jenoside yafashwe amaze imyaka 23 yihishe mu mwobo urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwataye muri yombi Ntarindwa Emmanuel ukurikiranyweho uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 yari amaze imyaka 23 yihishe mu mwobo yacukuye mu nzu iherereye mu karere ka Nyanza umuvugizi wa RIB Dr. Murangira Bitsieri yabwiye igihe dukeshe inkuru ko uyu mugabo yafatanywe na Mukamana Eugene warumaze imyaka yose amucumbikiye kandi azi ibyaha yakozewe akurikiranyweho gukora icyaha cyo kutamenyekanisha icyaha cy'ubugome cyangwa gikomeye Ntarindwa akekwaho gukora icyaha cya jenoside muri mata 1994 guhungira muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo aho yihishe imbere ko mbere yo kongera kugaruka mu Rwanda mu mwaka 2001 akigaruka mu gihugu yagiye mu karere ka Nyanza acumbikirwa na Mukamana bari baturanye mbere ya jenoside ndetse nyuma bombi babyarana umwana amakuru atangwa na RIB avuga ko uyu mugabo atigeze asohoka mu nzu kuva icyo gihe bitewe nuko yabaga mu mwobo yari yara acuku uyemo ndetse akaba ariwo yaramazemo imyaka 23 mwibazwa rye Ntarindwa Emmanuel yiyemereye ko yakoze jenoside kandi ko yishe benshi atanibuka umubare ibyo ibyaha akekwaho yabikoreye mu cyahoze ari komine ya Kigoma na Nyabisindu ubu mu karere ka Nyanza umurenge wa Busasamana aha abafashwe bafungiye kuri station ya RIB ya Busasamana mu gihe iperereza rigikomeje kugira ngo hakorwe idosiye ishyikirizwe ubushinjacyaha ibyaha aba bombi bakurikiranyweho biri mu ngingo ya 92 y'itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange ivuga kwihanwa ry'icyaha cya jenoside yarikorewe abatutsi mu mwaka 1994 umuntu wese wakoze jenoside uko ingingo ya 91 y'itegeko y'iri tegeko ibiteganya aba akoze icyaha iyo abihamijwe n'urukiko ahanishwa igifungo cya burundu kidashobora kugabanywa kubera impamvu y'inyoroshya acyaha ingingo ya kabiri y'iri tegeko iteganya ibyaha n'ibihano muri rusange isobanura ko umuntu wafashije uwakoze icyaha mu byagiteguye bigaragara
iyo hari uwahishe uwakoze icyaha umufatanyacyaha cyangwa se uwahishe icyitso kugira ngo adafatwa cyangwa ataboneka icyo gihe aba yamufashije kwihisha cyangwa gucika cyangwa kumufasha guhisha ibintu byakoreshejwe icyaha umufatanyacyaha cyangwa icyitso ahanwa hakurikijwe ibihano itegeko riteganya uwakoze icyaha bigenwa n'ingingo ya 84 itegeko nimero 64 ya 2018 ryo kwa 30 z'ukwezi kwa 8 2018 riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange icyaha gihanishwa igifungo kiri kuva ku mezi 6 ariko kitarenze umwaka umwe ni hazabu y'amafaranga y'u Rwanda kuva ku 100,000 by'amafaranga y'u Rwanda ariko bitarenze 300,000 ribu kandi iburira abantu ko badakwiye kuba hari abagihisha cyangwa ngo bashire bakekwaho cyangwa ngo bahishire abakekwaho gukora jenoside yakorewe abatutsi umwaka w'1994 ko agakomeza kubasaba gutanga amakuru kugira ngo abakoze ibyaha babihanirwe jewe iyi nkuru nyibona nararebye mbona uriya mwondo avuga ni umwe w'inyaga bavuze niki ubukuriya mugabo uretse n'ubugome bwe nubwo yari yarifunze ariko nkagaruka nk'umuyu muntu wamuhishe umutima afite nuwo yari afite icyo gihe ubu ni bimwe murekere mbabwire bitinde bitebuke burya maraso mw'abantu umuntu uzi ko yamenye amaraso amaraso ntagariki amaraso aragukurikira no mu uburamaho ibaza ariko kuba yara imyaka 23 yose ari mu mwobo uyu muntu ntiyasohokaga ntabwo yajyaga mu bikorwa runaka ubwo urumva umuntu yajya mu bihe bikorwa ubwo rero ni ukuvuga ngo uyu muntu wari umucumbikiye niwe wamurebereraga mbega yamubwiraga ngo habaye iki byagenze uko ubu uyu muntu wasanga arafite na karadiyo muri uno mwobo ariko uzukuntu yakanuraga era kanura nyine nk'umuntu nturumbutse uyu mwowe yari arimo kuntu yari ari gukanura do uramubona kakubitwa n'inkuba ana nyagasani kiri gusa umuntu mureke mbabwire nta munsi n'umwe nza respecting umuntu wakoze jenoside oya ntacyubahira akwiye nta nacyo jibwe jye nta nicyo mbona nta umva mujye mumbabarira rwose pe ariko ntacyo mbona ubuse nk'uyu muntu